Ibintu bibabaje biguma mu bwenge bwa muntu, bikaba byatera uwahohotewe guhora yibuka ibyamubayeho, kabone n'ubwo yakora ibishoboka byose ngo abyirengagize. Nitwa Keza, navutse mu 2003, nkaba mu muryango ukundana. Nari bucura mu bana batandatu. Mu 2017, ndangije umwaka wa gatandatu w'amashuri abanza, umuturanyi yansabye kumusigarira ku rugo nkamurebera umwana kuko yari agiye kubyarira kwa muganga. Nahabaye icyumweru nteka, ngakora isuku, nkanarera uwo mwana. Umugabo nyir'urugo yajyaga ataha akaryama mu cyumba cye, nanjye nkafunga urugi nkajya kuryama. Umunsi umwe yaraje ngiye gukinga mbura urufunguzo, nsanga yakinze nagiye kuryama, hashize akanya ansanga mu cyumba, ampagarara hejuru, mbyuka n'umujinya mwinshi. Nagaruye ubwenge nka saa 11, nabyutse numva umutwe undya. N'ubwoba bwinshi nirukira ku muturanyi, ndakomanga arakingura, mbwira byose, ahita ajya kubaza umugabo. Yemera ko yamfasha, nibwo yahamagaye abayobozi nanjye anjyana kuri Isange, bampa imiti ituma ntatwita n'indinda sida. Mama akimenya ibyambayeho yarahungabanye cyane, nanjye kurya no kuryama byarananiye. Iyo mbonye umugabo numva ari bumfate ku ngufu nkaguma mu rugo. Nyuma y'aho menyeye Rici, natangiye amahugurwa mpura n'abandi duhuje, nsanga ari njye ufite ibibazo bike. Navuga ko 60% maze kubyakira, nubwo nta munsi uhita nabitekerejeho. Ubu natangiye korora amatungo magufi, nubwo nahoze mfite inzozi zo kuzaba umuganga. Inzozi zanjye zarahagaze kuko mu rugo nta bushobozi, turi abakene. Nzakomeza kwiyororera, icyo nzi cyo ni uko ntazigera nshaka. Icyo nifuza ni uko uwampemukiye azafatwa agahanwa kuko ngo yabuze.